Tubahaye ikaze kuri Kiranje TV ndetse na Warugwe TV. Aba ni b'abahungu banyu, murababona kabisa, babagezeho ku cyangwa kabisa kimeze neza. Urabona ko hasi manura, usa n'ugerageza umanure hasi kabisa, bereka icyangwe papa. Urabona Masayi nziza cyane ku nkweto nziza cyane. Ubu ni Warugwe. Urababona abahungu kabisa, ni ba bahungu banyu. Hanyuma Warugwe, ikaze. Thank you kabisa. Turabashimiye cyane ko mwitabiriye ubutumire bwacu. Murakoze cyane. Yego. Hanyuma reka twemerere mugenzi wacu nawe atwibwire, nubwo nawe dusanzwe tumuzi ahari. Asante papa. Urakoze cyane. Mbere na mbere nishimiye kugera kuri Kiranja TV. Go amazina yanjye nitwa Inosa. Inosa. Nkaba ndi inshuti yanyu nk'ibisanzwe. Murakoze cyane. Inosa, ugerageze kabisa wisanzure, hano ni iwanyu kabisa, aha ni muri famille kabisa. Yego. Hanyuma Warugwe. Yes. Kabira cyane. Watangiye uvuga kwisanzura, ayo muhungu niyo afite ubwoba. Wisanzura, hari umuntu numvise avuze ngo kwisanzura ni iki? Ngo kwisanzura, sibyo? Yego. Kwisanzura ngo ni ukujya kwarura mu bukwe, ugasanga ku sorori y'inyama nta muntu uhagazeho. Uko niko kwisanzura papa. Kwisanzura. Njyewe kwisanzura hasi ubwo kwisanzura. Nose ndumva ari kwisanzura ari umuntu. Ubwo mbere na mbere aba yisanjije, kwisanza nyine urabyumva, gusanza. Noneho kwisanzura ni njye ndumva ari nko kwiyegeranya nyine tu. Ukikusanya. Ukikusanya, niko kwaba ari kwisanzura. Kwisanzura. Oya, kwisanzura ni ahantu hose ni ukuhagera nta kigutangiye. Kwisanzura, ukisanzura, mbese kwisanza, ukisanzura. Oya, njyewe uko mbyumva ku giti cyanjye, wenda na Innocent araza kutubwira uko abyumva. Ubundi hari icyo bita imbusane. Hari gusanza, sinzi niba uri kubyumva, gusanza. Kubyumva. Gusanza nyine ni ugusanza ibintu. Noneho icyo gihe ujya uri kwisanzura, none se ni bande baba bagusanjije? Baba bagusanjije. Kugusanza nyine wumva, reka dufate urugero wenda nko ku bantu. Innocent ntabatubwira abantu baba basanjije umuntu. Gusanza. Kumusanza se? Gusanza, uri kubyumva, Innocent? Ubwo urumva ubundi kwisanzura ubundi muri make ni ukuvuga ngo ni igihe, nk'uko mugenzi wanjye yabivuze, uba ufite nyine uburenganzira bwo kujya ahantu hose ushaka. Dusuppose wenda nk'abantu kenshi na kenshi bano bavumbyi, urabona nyine hari ukuntu abantu b'abajeni bajya bavuga bati: "Uyu munsi reka dushyiremo icyangwe n'iki n'iki, tujye kureba ko twagera gute twakivumba." Hano iyo bashyitse ku mabife, urabona nawe nyine kwa kundi bajya bagerayo gutya gutya, ugasanga nyine bakaba barisanzuye, bakareba nyine bakavuga bati Bagakurya. "Noneho, Nanjye nuko nabyumva. kwa kundi." Ariko Warugwe sinzi nanjye ukuntu ari kubyumva. Ariko ubundi munywa irihe tabi ubundi? None se wowe urumva ibyaba ari byo koko? Ariko Kwisanzura ngo ni ukwikusanya ngo abantu none se wowe badukurikiye waba batubwire. wasandaye? Ngo bagusanjije. Aho ngaho waba wasandaye. Abantu badukurikiye batubwire muri comment. Buriya hari ibintu mugenderaho, mukagendera mu kigare, sibyo? Niba bavuze, ubundi mujye mwirinda kugendera ku byo abandi bavuze cyangwa bakoze, ahubwo mwebwe mugendere ku byanyu, cyo bita kwigirira icyizere. Urumva, njyewe ni nkuko naherutse gukora video ndi kubabwira ngo hari ngo Abanyarwanda ngo baravuga ngo Umunyarwanda ngo yaravuze gute, mwebwe tutakigirira icyizere ngo noneho bajye bagendera ku byo twavuze twebwe. Ngo yaravuze ngo agatinze kazaza, ngo namenye ya ruguru. Kuki se none nanjye aha niho handi mba.